Urubyiruko rwitabiriye inama y'igihugu y'umushyikirano ruravuga ko rwiteguye kubaka u Rwanda rutajegajega. Ibi ngo rurabishingira ku kuba rufite ubuyobozi bwiza bwubatse igihugu kizira ivangura n'amacakubiri mu benegihugu. Kwizera John Patrick arakomeza. Navukiye mu muryango ukennye cyane, aho kurya kabiri ku munsi byari amateka iwacu. Emmanuel Harerimana numwe mu rubyiruko rwitabiriye inama y'igihugu y'umushyikirano aturutse mu Kinigi mu karere ka Musanze. Kuvukira mu muryango utishoboye ngo ntibyamubujije kwiga akaminuza. Ubu yashinze umuryango ufasha abangavu batewe inda nk'inyiturano y'ibyo igihugu cyamukoreye. Mva mu cyaro hariya mu nkengero z'ibirunga. Ubuzima bwanjye iyo mutaborokora sinzi uko nakabaye ndiho, kubera ko navukiye mu muryango ukennye cyane. Aho kurya kabiri ku munsi byari amateka iwacu. Ntaho kuryama twagiraga. Njye nibuka igihe twabaga twariye cyangwa tutariye, mama yajyaga kuducumbikisha ku baturanyi, ku bari bafite inzu zihagije, ko twe ibyo twagira ntitwashoboraga kuyiraramo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, rero ndabashimira cyane muri ya gahunda y'uburezi budaheza. Kwiga byo byari inzozi, actually sinanabitekerezaga. Muza gushyiraho gahunda yo kurihira abana bava mu miryango ikennye. Nuko nagize amahirwe yo kwiga niga secondaire ndetse na kaminuza. And by now I'm very good in English and French. I can guide. Albert yashinze company ya vuba vuba nyuma yuko Jumia yakoraga ibyo bikorwa yari ifunze mu Rwanda. Albert Munyabugingo umwe mu bashinze ikigo vuba vuba gitwara ibicuruzwa kikabishikiriza ababitumije, agaragaza ko urubyiruko rufite amahirwe yo kwiteza imbere ashingiye ku rugendo rwo kwiteza imbere yanyuzemo. Twakoranaga icyo gihe turabwira tuti turashoboye nk'abanyarwanda, reka dukore solution kandi ribuze gukemura ibibazo twumva kurenza undi wese, kandi ngira ngo none hanyuma y'imyaka ine navuga yuko abo bagenzi banjye twakoranaga tutababeshye, kuko nyuma y'imyaka ine tumaze gukura nkuko Samantha yabivuze izo message yakira za vuba vuba, ngira ngo hari n'abandi bazakira hano. Dutanga akazi ku bakozi bahoraho barenga 45, tugafasha abatwara moto barenga 130. Minisitiri w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr. Utumatwishima Abdara asobanura ko urubyiruko ruvoma indangagaciro mu buyobozi rukazifashisha mu bihe binyuranye igihugu kinyuramo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dukurikije ibyo tubona abantu batuka u Rwanda, abantu batuka akarere ka igihugu cyacu n'abantu batuka nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubundi dukurikije uburyo twiyizeye n'ingabo zacu, ubundi twakabonye nk'ejo mwakatubwiye muti tukenyere tugende, ariko igihe tuzaba dukomerewe natwe kera abantu tuzakomeze twige gucunga neza uko dukemura ibibazo nk'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika abikemura. Kuko urubyiruko murabizi muri iyi minsi twagiye ku mbuga nkoranyambaga turarakara iyo hagira usifura twari kugenda, ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ukuntu mubyihanganira mugakomeza kubaha amategeko mpuzamahanga mukihangana, natwe igihe bizabibaye tugomba kwihangana tukagira urwego ducunga amarangamutima yacu. Ibi ngibi nagira ngo mbabwire urubyiruko ni isomo twigira kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Umujyanama mu bya tekinike muri Minisiteri y'Ubutabera Dr. Doris Uwikeza ashingiye ku bimaze kugerwaho mu myaka 30 ishize yemeza ko nta cyakanga urubyiruko. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ku myaka 30 igiye kuza nk'uko mutubona turi tayari, ntawadukanga nta bwoba, ndandambara dutera ubwoba. Hashize imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe ndetse u Rwanda rubohowe, urubyiruko ruriho ubu nirwo rufite mu biganza ahazaza h'igihugu mu yindi myaka iri imbere. Kwizera John Patrick, i Kigali.